Red Blue JD. Ikinamico. Rwanda mwiriweho numwanya w'ikinamico uyu mugoroba twabahitiyemo umukino witwa iyo njya kumenya wanditswe n'umubyeyi Sylvia ngo inzigo igiye kera ihora umwuzukuru ariko umugabo nuwisubiraho nka Kamari Mariko muri uyu mukino buraye kujya gushaka ibintu bihambaye ariko si kwaho nyenyine rwose naba nta kintu bimariye sinzahiriza hano urampamagaye papa ese urimo kugira uti waryamye oya icara tuganire sero ngo ntizakwica wenyine mwana wa oya ntabwo rizanyisha papa sembura utwo nkora hirya no hino nkasoma n'ibitabo cyakora nibyo koko reka nicare tuganire oya nicyo gihemba nkuboneye abayobora mu kazi se none nagira ntise iyo urwaye bwonyine nibwo uruhuka ariko ukora cyane papa mva none se ngiye intebe wabona urabona twabaho gute koko yawe ariko rero oya humura none wa rwose ntabwo nzongera kurwaragurika muganga yambwiye ko ngomba kuruhuka ngo n'uruhuka uzakira wenda harwo nzoroherwa nibyo papa kuko utaruhuka rwose nibyo bituma urwara mwafite ubwoba abuzwa n'iki se guhangayika nyine kwari gihe usigaranye njyenyine ujye uruhuka rwose nyoko yaguzize ukiri muto utimera utwinyo twepfu gusa nta nyugo singe nta nyuko wanyu nta shinge nta rugero mwese tubigire dute nibura yansigira umuvandimwe nibura tukajya dukina ntabwo tutashatse undi mugore papa kuko ko simaze gukura uracyatinya ko ari cyo nawe ntabwo nifuje gutera agahinda mwana wanjye imyaka yose wihanganye ubwo si myinshi ibyo byihorera nawe se nimara kuva hano wowe uzasigarana nande ntakumvara yewe sabura ukwitaho maze ugira agahinda nawe namenye kwirwana humura naho ubundi niwe wenyine umpangayikishije humuraga narakuze maze igihe kirekire cyose ahubwo nsigaye nibaza uko uzamera mu minsi iri imbere ahubwo ngo nzabasiki rwose niyo mpamvu ubona rwose nkunamanywa nijoro urumva mba nanga ko wazazira inzara mwana wanjye nguteganyiriza uyu mfite wenyine isi ikindi n'iki oya waranteganyirije ni ukuri kandi warankoreye nibyo nibyo ariko rero ibyo nguhamagariye ndagira ngo nkubwire yuko ejo mu gitondo nzakujyana i Butare ushakire aho uzaba niga muri universite ugiye kwiga muri universite ariko papa urankunda ko kandi nanjye ndagukunda rero nkubwire tuzagenda saa moya ugomba kwiga ndazinduka noneho kandi n'isi iri ku buzima bw'i Butare wabwumvise nziga ni ukuri papa wigira ubwoba kandi nzakubera umwana icya mbere cyo nkwihanije ugomba kwirinda abasore ni hafi ya bose baba bagukurikiyeho amafaranga azi ko nyafite kandi koko arahari ugiye niba zagukurikiranyeho icya kabiri abantu benda n'ubwiza kugira ngo bakwicira ubuzima gusa babeshya abantu gusa urumva ntabwo nzabemerera cyangwa se ahubwo icyaruta byose reka nzajya kugucumbikira mu mabikira kuba mu babikira biragoye ariko rero burya ni nk'umuntu yagirira icyizere cyane rwose numva ntacyo biba bitwaye ugiyeyo niko sinabonye akarimo ku mupira ahambe tuvuyeho hari umusore waguseke kandi nawe nabonye umureba umureba cyane ariko nawe yabyaye nyamara nabirebaga njye nawe nigeze ndeba rero nawe twarebanye narebaga bati reka ntugahangayike n'izina ry'imana rwose nanjye nzi ko nzabe rwose ngushime nzagushime ubu sinyira umwana ga nibyo nibyo maze guca nk'abantu bose nk'abona icyo amayeri yabo
niki nawe kuba mu babikira rero ngiye mbona ubuzima bwawe nta bushobora byiza uzareke nibanire na wa mwana w'inshuti yanjye ujye uza hano Kamire iyi Kamire bijya n'umwana mwiza twabona kandi nta kibazo ntuhangayike nzakugezayo bifuza rwose byose ngomba kubikorera mwana wanjye nzamubwira kandi akumenye tuni yarasanga n'inzu ari mutaba kwiye nzashaka indi nziza mbashyire muri za muzakenera byose nta kibazo rwose yego papa umva rero umbwire nagutinza kandi umva no ku masomo yawe ikintu giye kuryama nayo ngiye kora ntekereza imishinga muramuke papa ariko je sinzira papa uzagumye bari mishinga ubwo muganga yantegetse ko ngiye kuruhuka ngomba kuyiteganya kare na kare oya gwa hanu guhozaho ndaruhuka menya waba akose ndabaza ndeburiye mpaka mugezeho muvugishe umugenda uzungurutse ye atu ezanze sekretari yibura ariko butaragenda ufite inkumi ye ya dore nka bariya bazamugaruka akubuze ndi bumwitiranyira oya ariko asukwe ndakubonye tu ngariya sha niwe kabisa kenge ndibuhoro mazinze mukanje niwe ukabyifatama agasenda amatoroka ye hari kugenda uri mwiza wa mwana cyacyacyaca sanda gutora gwetu asigaye ni nyagasani ubijyemo kandi ndakwizeye ayiwe humura sinkugonga niko urabona nagonga umukobwa usa nkawe niko urangonze rwose urahose ariko yego yewe niko kuri wenyine se nakumarira iki ntacyo ntacyo urakoze nibyo nari mvuye ku ishuri hariya ubu nari ndinze mugenzi wanjye tubana akora muri banki nageze ngo ni fiance wari urinze niko bigusekeje se ni igitangaza se wiga hehe sha hariya haruguru muri university nubwo tugitangira ariko naringize ngo hari ikibazo n'urugo ngo nta kibazo nisaba utahaheze na hariya hafi ariko naringize yo nta kibazo ga mwirirwe murakoze mwirirwe nizere ko tuzongera kubonana njye nitwa Kamari Mariko wese yitwa ndesha mbwira akazina kawe sindakuragiye aisha wenda fata kano gapapuro winyandikire hari ikibazo oya nawe wibuka mwiza uretse kugenda uretse kugenda utambwe ihe ubwo rwose nazagaruka mbaririza mu kintu nzaze nanone niyobora kuko uka sujya he aisha wewe ndumbira ni Kristo gusa yego urishakira se iki aisha ndaryandika no muri agenda yanjye yego bisa n'iki ndyandike kuri uyu munsi aisha mbwira rimwe yego mareka mubwire ureke n'igihe nuko shaka iyo nitwa Anne Marie mbega akazina keza we uzi kwitiranwa na mama sha na mama we se niko yitwa mbwira rindi numve niba mudahuza reka ntarindi oya mbwira twumve niba bihura byose gusa nigende nzari kubwira ubutaha oya sha na mama yitwaga na Maria ngo mbwira nirindi hariho mbwira rindi nawe twumve yego mwana sinzi icyo ushaka ariko wambwiye ni umwari sha ni byiza cyane ariko se mama wawe aracyariho nariho njyewe yitabye Imana mfite imyaka ine gusa nibyo ariko kandi ndamwibuka yanga agashyakora ko banyita na Mariya ngo agashaka ko banyita Ana gusa ariko papa we akarikunda nanjye nzajya nkwiyitira Ana ryari kuzaba unyita ryari kunyaga ni ukugira ngo ntazajya mvuga mama mwizina kandi nzajya ngaruka nkure kukureba buri gihe nizere ko kandi tuzongera kubonana si byo Ana simbise ngaha wiri oya ni ngombwa ko tubonana wirirwe reka mucunge ndi wata ndagucunga ndebe utatu aragiye arakasasha kiragitinza yanyibuka
sawa ndahabonye eh ni hariya reka mwinyuze rero ngende mparebe neza ntazahayo cyera nagutsinde tune ne utaruna bizu wafashwe okay umicha no nigeza bene njya vende gitsinze okay sawa Pasi nagutegereje ndakubura byagenze gihe sarugikoritse Ije tubireke sanze papa wawe ari wakimara telefone na telefone nyembese ngumukiye kutaraza usukuntu yababaye yababaye cyane ngo yarazi ko nta gusiga kandi bitashoboka ya telefone ngwiki wayageze ya mahoro ngo na mahoro nda yambwiye ngo ngumusuze cyane gasara gukumbuye yambuze bazongera ngo ari mu Burundi ngo ariko azaza atinze yewe ndumva ariko ko nawe akabije natinze ariko se nakubona erega nubwo natinze narenze se ko ari telefone ntacyo bitwaye warwo byiteguye kutarubize nyine naho natinze handi ni nawe no muntu twaganiraga gusa rega nawe ntukagira ego nya ha rega ngomba kugira ubwo akoba bakundindishije ehagezegeza ndahura soke mu kivunge nkamubura oya ariko ndashakisha kwa rutubwiza se asa naramutoye kabisa asuni mubona ndamwita sheri ndamwita shushu mama shenge se oya ntacyo icyo mwita cyose ndamwita na nkuko ndabimusezeranyije uri haraje sha asohotse wenyine ndamuhobera noneho ushize ntacyo namumariye ntihamuhobeye asohotse uraremerana Areme yakwanga mutese Aras ikitima kiradi arakunda ni habari umuntu ndebara Sanye mwiza we agiye katarugura oya Aras iza komezuze Pase muhamagare aya ikabanza nyegere nana mubwira kikanga se Anna, Sheri, Yambi, Evite. Ako ntutinze mu kigo. Ndose mubera sha. Mubera. Ubuse bite kuri hano. Urase. Amakuru makuru se. Ni menshi. Ubuse na uriga ko nde buri hano. Oya, naga nige. Aha. Amakuru se cyi menshi menshi. Ni menshi. Ko muri hano se bite. Nari nkurinze sha. Yego mana. Ndinda. Ni nkurinze. Ndinda kubera iki se? Numvaga ngukumbuye. Harafere ninjemo hano. Nuko ndavuga nti reka nje hano usoze. Eh, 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 eh,
I'm going to go to the house. Ariko ntidutinde ndasubira ku ishuri. Ntabwo dutinde. Baguhe iki se? Fanta yonyine niyo nkwa. Yonyine. Amatanda uvangamo. Oya. Ngende mwira akagine sinakoka. Nta kibazo. Oye, tuzanire gine sinakoka. Na Fanta. Fanta ye. Orange. Akoga mukunda orange. Kaba koroshye. Akasundi mutari nawe butari. Bye cumbitari hepfo. Ariko ubundi dutuye mu Kiyovu. Hafi ya Banki Nasiyonali. Papa yitwa Ukize. Hari n'atuye n'abakire. Umucuruzi ukomeye da. Afite n'uruganda igikonda. Muri Parike Industriye. Niba ujya umwumva. Ko wenda ntumuzi ayo mazina ntuyazi. Simuzi, reka sinakunze kubinwa. Ubundi nta kwezi kurashira mvuye muri Belgique kwiga. Mbese. Ubundi nanjye ndi umunyeshuri buriya. Uzi ko nanjye nageze muri Belgique. Nibyo. Wagenze ahagana heza. Papa yarantembereje n'i Londres hose. Se nagiye umwaka ushize ubwenda nayo ndi mu ishuri narakunze we ubwenda ndi mu ishuri kuko ndumva nari kukubona niyo ari kubure mu ndege yego mwana nari kukubona winsetsa nawe ariko papa arankunda cyane akanembereza akagira gute yego nsaza kwica umutima oya nuko nkunda ariko cya gihe ko navuze ijambo fiance ugaseka uramufite cyane oya nawe mfite kuki si wimbwira ibyo ngiye bimbajije ndetse tudushika n'iryo kumwe kiraje kirajya kujya twumvira ibintu ngafungura ugendesha fungura n'iri ako kane aya banzinga ngagenda arasante arasante ngahanga tumira nane tumve kukugeze ku nyota kazi Nari mfite n'inyota kuko Asa nuko utazi ibivanze uko bimeze Twari tugeze aho nakubaza gana Kuko cya gihe navuze ibintu bya fiance Nkabona utangiye kwisekesha n'iki None se hari uwo mfite Ntawe ufite mbega Nta nubwo ndamushaka ngenda akiyigira Nibyo Gusa urumva byashoboka bite ko umukobwa usa nabi atagira fiance Nsane se Kikora niba ari Abahungu nawe mumaze gushitura Ako ntabwo ujya bireba ngo urebe kusa Nirebe iki se niba cyakora nta fiance ufite biranshimishije cyane kubera iki se nanjye undi umusore kandi narakwikunda nawe se wateri se wateri ese warangije kwiga ntabwo ndarangiza ariko ngiye kubivamo ubwo nkubonye niwe w'ishuri ryanjye ubungubu simbisi ubu rero nta n'izindi aferi zanjye nzaga ino gusa nashakaga kongera kukubona kandi nifuzaga no kubikubwira ngo nawe ubimenye urumva se bitagushimishije kubona nta fiance mfite nawe nawe ufite ni byiza wenda ubwo se wowe ni ikihe cyemezo wafata ikize simbizi ntacyo nzi njye ndakizi ni ikihe buriya ikibazo simbizi kuri fiance wanjye kuva nonaha icyo cyemezo urumva atari cyo simbizi ga ana sinzi icyo ubitekerezaho ushobora kwemera ko tuba inshuti ngewe se tuzareba yambwiza ukuri nta kibazo kubera inshuti se ni iki mva rero ko nibyo nkubwira bikubangamiye byashoboka ko waba waramubonye cyangwa njye warambonye ugahita unyanga kandi nawe sinkwanga ni ishano gashaka
Ego. Ugira noneho. Mhm. Cyemezo tugifate kuba fiancé wanje. Mhm. Ego. Bis. Kana kivuga se. Eh. Eh, nika. Kana kivuga. Avuga iki se? Nibyo ngo yego ko byakiriye neza. Neza yari ngo. Nubwo bintunguye nyine. Aratunye nyine se nkora. Ariko naye. Niko ahunze rwose buryo. Eh, nagufasha nk'umuntu nyine ukunda gufasha abantu. Yigendera mu nzira baramfashe nk'umuryango utari mbabare kandi sinari kubitekereza nuko rero byagenze numva mu Kigali no kongera kukubona none byakire nga rero nsubiza sha nikize ubwire ngo tujye nakubwiye yewe burya abakobwa ntabwo tujya duhita dusubiza ariko ngo banze ngo natasubije abayemeye ntabwo nakubwira aka kanya niba ngukunda cyangwa ntagukunda ubwo nanjye ndagenda nicinye icyaha simbimenyereye kandi ndabitinya danitinya n'abahungu bivuga ngo ibyo abasore papa yarambuje ngaya bivuga ngo ibyo abasore kuko nanjye sinifuza ubucuti bworoheje ntanganya ababeshya abantu n'ubu simbyemeye ahubwo niba unkundiye ndashaka ko tuba inshuti ubucuti bukomeza kandi buzanakomeza reka ye tujye se sheri ese ukunda sheri cyangwa ukunda shusha simbizi yewe wimbwira ibyo ngibyo kwanza yo nkwita sheri kuba kera natekerezaga ko umuntu nakunda nako simbizi mva nyine nzakunda umuntu umwe gusa kandi akaba ari nawe tubana nanjye ndi umwe kandi njye tuzabana rwose simbikunda nta nubwo nk'ubu ngubu nkubwiye ngo ndagukunda kandi ugasanga byahindutse waba umpe muki ana remera ko nzanye nza kukureba igihe cyose kunde wase nibyo nshaka ko igihe cyose yego mana ndabanga ukumbuye buri gihe reka ndakiga mama ndashaka kwiga hari icyo se uzajye wiga utsinde tunakunda ni nibyo tubitsinde nacyo sibyo se reka nawe ubwo buri je njye kureba uko nakwiga hanze umwe yingiye baguhe n'iyindi ego yanda mwemwe irahagije rwose njye simfata kandi kagine se cyangwa wenda ugasigara ugafata wenyine ugenda agiye nsigiye hano njyenyine aya masaha aragiye reka ngende rwose ntako amasaha niyihuta we arihuse ubwo ko burije ngo ucyure inyora rwose njye kwiga sinshaka kuzatsindwa kandi ni hafi erega niyo tutajyana nakwijyana ko ari hafi ya reya se nanjye reka nishyure tugende shyura tugende rwose ngomba kwiga kandi ubu nangahera hano njye nese wayigurisha gute simbizi buriya baraguha fagitire eh reka mbaye bitanu tuzaba tugaruza tugarutse eh ko yabasigire ntacyo nakibaza dushakiye ushatse aragukunda cyane cyane nyine cyane arankunda rwose ndahamya ko ngiye na papa wariswe tugukunda cyane kurusha abandi njye genye nagira ese niwe wandetse kuva mama yakwitaba imana kuko nta n'undi mugore yashatse mbese muramuhanga bikishije nanjye nkabona birambabaje nyamara ahubwo nanjye ari njyewe ari umpangayikishije akunda kurwara umutima disi n'ubu yagiye mu burayi kuruhuka gera se mu nzu ko turageze nyuma aya burije ntabwo buretse tugire tuganira hano ku muryango eh ese hari undi muntu mubana eh mbana n'undi mukobwa witwa Kampire ese ko tamataje ari amatindi ubuse ko ngo usezereho cyangwa ngo ume hano nahise uragira ngo urare nagira ishote ryakwemera oya genda uramuke itaha ana Gaho ugira ijoro ryiza nagomba kunyizera nicyo kintu cya mbere ngusabye nte nzareba ubwo ngubwo ngaho uratimana nawe yego ana we we ni wowe he ni jyewe dise kutinjira ndaje niko muko iki gihe warukiri he ndeka shana Nari nyiri ku ishuri. Wari ugikora iki? Nabasaro hari aba erwa ari kuzuzwa urwenya rwabo. Ubu si ubwa kabiri se gutelefona gasanga udahari? Data yongera telefona? Yongeye nyine. Yewe. Ubu wari ugikora iki? Mu bwenge uke. Ese ko numva ngo none hawa vuganaga n'umuntu w'urujwi runini nka wa mucuruzi? Ti? Ntaka ari umucuruzi. Aha ntaka ari umucuruzi. Ubwo se niba basaro kandi? Ko warumbeshya ngo nabasaro ubwo nibo?
ariko reka sana bivuge ni mugi uzi ko kuko ashobora kuba yavuze ibyazi yewe oya niti ntabwire ntacyo kose nani reka maze nkubwire ibyo se inzuzi yavuze ngo iki yongera gutelefona ariko telefone yababaye yewe ubwo kandi nanye nani nagutegereje ndakubura kugira ngo tuzane none rebe ijoruje ariko uzi kusigaye ukabije koko ayiwe mbabarira ntago nsoma urangije uguma no mu muryango imodoka numvise se yari yande yari iwe umucuzi kuko numvise avuga cyane avuga n'urujwi runini umva reka nkubwire ntacyo nagushyira ngamubwire niba ari inzozi niba ari tubana anje nari ndagarara none aho rwose nabonye ushobora singiye kukubeshya rwose ntacyo nagushyira ngira rwose ngenza yahugiye nta menyenye n'umusore mwiza witonda uteye ubwoba uwo musore se ni uwa ubone we twari kumwe waho ndi nyine wumvaga n'umusore nawe mwari kumwe mbese reka ye yego mana rega so afite ukuri arahangayika afite ukuri rwose ngo mu mwanya arongera umubwire aho wari uri uwo musore se ni uwa musore witwa Kamari Mark avuye kwiga mu Bubiligi ni mwiza shaho ati make niwe twari kumwe buriya uwo musore utambwiye mbere niwe mwari mwana atindanye n'ubundi niwe ariko rero nta kibi kirimo ni uko umuntu tubana koko nari kuzabikubwira tumaranye si iminsi ibiri gusa se tumenyane ubwo se ntiwari kuwimbwira ku munsi wa mbere ariko shaho ni mwiza byihurire nzakubwira kandi nyine ubona afite ikinyabupfura mbese nk'abandi nyamuni kigali ahangaha yawe wibuka ibyo se yakubwiye reka humura yewe ubu ni ubwa kabiri gusa duhuye ni ubwa kabiri ni ubwa ari ubwa kabiri nanjye namukunze shaho nawe wamukunda umubonye nawe wamukunda umubonye gutya utari usanzwe umuzi si byiza ariko nabimuhesha ko mukunda nyine nubwo yabinyerurira yewe ariko nawe umubonye neza ntaryo imana wamukunda ni mwiza cyane kandi afite nino n'imodoka afite iyo urebye neza washishoza rwose ukabanza mukumvikana ukareba n'ubundi nzashishoza ariko ni mwiza rwose ariko gupfa guhita ukunda si byiza tabanje no kumenya nase nawe ko nkunda erega gihore numubona nawe uzahita uhuga umvanamo reka nkubwire rero ubwo reka tujye kurya hama turyame inzara ndumva inyishe ntabwo nariye ku manywa tugende n'ubundi wabwire rero nawe umubonye wamukunda se gusa umureba mwana wanje asigaye koko uraje hani wa yarumiwe njani wa mwana arahirye yaho ndi busuraka ahubwo namenye aba mubikize turahubwo ni muraho yemwe muraho muraho mwana wa muraho neza turaho muraho ni kuba hehe ibyo kigereza wabimenya papa ntaruherutse no koko andi makuru yanyuze ubundi ariko bibagiye ibyo naho ngo ujye kugenda uragenda ko ugomba kubambwa kandi ugasura Jane Jane ubaho arakutegereje Jane ntanegereza azankureheze ibyo se kandi aka namwe muratinya kaye nicyo aho sekonda mutanyakira sere ne mwakira amafaranga nonza ne ka primo sakira dere ne nibyo mwana wanjye rwose niba kwakira dere ne bitanu da nuko mwana wa nabo ndi naguze inzu Kigali ugura inzu iki nzi yo kuba mu kiyo nzu nibati nuko mwana wa shimwe ujya kugura inzu utambwiye cyane na inzu gutishaka nizo bine yuzana ku kakiro rwose ku kakiro hey niko hiye ubwo simeze ndi yacu cyane basiga nameze neza nibati ndi kumwe n'imyenda imyenda banza barimo basigaye bahembwa ubu ngubu nibyo yego n'imyenda ameze neza ubu ngubu ari naramubonye bose ameze neza avuze n'ikindi mama ndumva murimo kumata Jane cyane ntabwo uyu wese ko gukunda kandi akaba yaragutegereje iriya myaka yose mwana wa ayo niyo makuru mwarimu mfite y'iminsi myinshi ukiga ubutare mwana wa mwajyanaga mu ruhuko mugasohokana mumeze neza rwose nabyishimira nawe nigeze musaba kuntegereza watinyuka se atagutegereza se niba ariyo byamubujije gushaka arambabaje rwose ko nubuje nabira rero namwibagiwe nzi ko ntacyo namusezeranyije na kimwe byanze bikunze ugomba urongore Jane ahubwo reka nisabirire Kigali mfite umushyitsi saa kumi mfite umushyitsi w'umwana mwiza uza kunsura saa kumi uramenye byanze bikunze ugomba umurongore haha mwaye na hato mwaza mushakira undi murongore utari njye reka nisohokere ibyo n'ibyawe n'umuhungu wawe ma papa aba wicaye gatoya ibyo mama avuganye ntacyo bimbwiye kandi si ugomba kuntegeka ko ndongora watinyuka uriya mukobwa ntacyo nigeze musezeranye
Na wabwiye ko nifite umushyitsi saa 10. Ndashaka rero kubabwira ikingenza bikarangira ngaho niwe. Nizere ko aramuhora umwana wa. Ngira vubone gusubira mu mpaka zawe na nyoko ariko. Ntabwo nakanjya we na ID. Ibyo muvugana nasanzwe abizi. Nanjye ntamakanjya namwe. Gusa mbabwiye ko uje ntazamurongora. Ubwiki ngo ubwiki? Ntabwo bizamurongora. Nge ntegereje kurongora umukobwa w'ukiza Antoine. Ndana bomba mu kazana wanje byanze bikunze. Ukiza Antoine? Ntabwo bishoboka. Antoine ufite umukobwa mu. Ukize Antoine? Niko mwana wa. Ubu dupfe dusha tutarize. Gusa kuza ntacyo biri wamarire. Kuko ntimuzi impamvu murongoye. Kandi ni wamuzi ko nibagiwe si nibagiwe rwose. Ahubwo reka ntigende. Ubwo ndamubazanira muri uko yabaye. Uko mbanye Imana ibundinde cyangwa urashaka kuzabengwa ku muryango wa kiliziya nkanje di niba rero ruko mubitekereza ubwo nuko oya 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 ariko ufite ndi muhungu zabereke ibirori aya nawe zabazanira ne mushyira umutima hamwe rero yewe ntabwo nzoga musigare muzinkwera icyo kuza kwitandukanya na nyumu na nyiya muzabije ariko mureka banza hangaye mumazicuza ariko mpanga nima bikoko umwana wacu arahindutse pepepepe aragiye abaye ikivume abaye ikivume ndashaka kumva inama zacu ndakera zumva ntabwo byumvikana azumva ndi afunze ariya gato mari komera sha siracyari mu ruru rwanda yande makuri yawe aho da ahubwo ngira yawe bikenyeze nkakura none urebaze sha murane bitse uri kindi se wangura he ahubwo zigemeze nkwibera za butari yo nasoma kuri capping ufise aya yohorera murane zirahaje bitse uvuye kureba cyane sha ahubwo nari nkuzana ndi makuri adasanzwe yarankunze birashoboka nkunde bidashoboka se ntabiza ariko abimenya sayubwe nayo abimenya kumanika abane karakamaneka na kusubundi uretse wawe yavuga niki kugukunda uri mwiza witonda ufite noti n'amakashi hari kindi se nabifite gihe uravuga kwitonda gusa ahubwo banza ntakiri mari gusanzwe nanjye ndabibona banza narabaye mari ko mutagatifu yego wahora niki icyakoze sha ni keza ndakagushimiye keza byo naratoraguye kabisa karajijutse ugizwe byose karabizi naho kandi se kubwitonzi karagufite kazi ibyo gakora kazi ibyo gakora kandi nanjye biranze ibyo nkora buri rero buri wikendi tuba twasohotse musige musohokana u Rwanda rwose twararuzengurutse muri vatiri yanjye ndagisenyi kibuye cyangugu nta muntu utagira umukunda abafite ibibazo kabisa nibwo nangiye kumva ko ndi umuntu kabisa se niyo yose byagenda muri rimbira ngo nibone y'urwererane ndumva reka igisigaye yarabaye iwawe nta gisigaye byose byararangiye benshi nyagorera sha nzabyemera rukageze iwanjye umuntu usigaye uririmba sha nuko utazi ukuntu anateye genda uvugishwa nuko utazi ukuntu anateye wagira ngo ntameze nk'abandi bakobwa nubwo tuba turi twenyine simutinyuka yambwiye ko nta wundi mugabo n'umwe aramenya ninjye uzamwifungurira sha arega ndumva ari padiri na maseri ahubwo turi mu ijuru none se utegereje iki yorere sha ko sabimenya bihindura ibivuze ashwize na urino amaze ukwezi kurenga i Burayi ahubwo ndashaka aramusiga ahubwo ndashaka kumurongora akasanga byararangiye wowe ntabwo ari gusa itundi uribukanjishwa n'iki sha nanjye sinzi ariko ako namukunda ntamukunda nzamurongora tu none ndo ntabwo biri kuri gahunda ubundi none umugambi ni uwo kumurongora kandi se ataraza ibyo uvuga simbyumva uramukunda cyangwa ntumukunda simbizi rwose sinabitekerezaho cyane icyo nagomba gukora ni uko nkunda gusa ntibyararangiye wabaye igisigaye ni ugusinya kuri komine ubundi nkaba nsinze ikindi gitego cya kabiri cy'umutwe wahora niki cyo kubera ko ntibazabutaha kubera iki yewe ntabwo bazawutaha ntabwo bazawutaha ariko rero kubera ayo magambo yawe ngo namukunda ntamukunda ababyeyi bawe bafite ukuri koko ibyo urimo ntabwo mbyumva kuki se utabanza ngo utegereze witonze uzabyicuza sha uzabyicuza ngo ntuzi niba umukunda abiyaka ndakumva ni ukuvuze
Ibyo muri komine. Yego. Irumva rigera
Nagari cyane. Bagiye ko ngomba gushaka mwenda ariko rurangiza. Aya amafaranga rari. Nuko bizaba ribanga bwose ariko azaba ari umunsi ukomeye mu buzima bwanjye. Nako bwacu. Imana ishimwe. Nakiwazo ubiretse maze wunduze mubaze nige ibizamini bigeze hese ibizamini mbere yena akagenda mutasha bitese wiriwe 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 nige ubimere nabi iki se ubare by'ibizamini bundi nuko nshaka kwandikira mu bibiriji bundi bagushakisha ishuri are nitugira yo zahise komeza ntangira nyine nkomereza ko ubu kundi ni urangira tuzeta tugenda umusaza ni wadutindiye gusa byiza cyane ahubwo nari nibagiye kukubwira papa ya telefoni ngo azaze ejo saa 9 sinzi kimwihutishije cyangwa buriya nawe yarabimenye ivuga ejo mu gitondo nyine nzajya mu rugo kumwitegura biteze ko mbona userewe nta kibazo nda kumwakira oya papa sinamukira nzabanza mubwira ko hari inzi mbimubwire neza mbimutegure hanyuma rero ubundi nyine ngo telefoni cyangwa nze kugutwara ujye kumusuhuza uko mbona wishimye no kubera iki ajya birumvikana byinda bazi wishimye vrema kubera iki ntabwo uzi ukuntu wacu banguza ariko oya ho muri papa se ko aratinyitse yego ariko ntabwo ashobora kukwanga oya ntabwo ni ntabwo bizi azagukunda ngenda byize njye ntinya abantu bose niyo yakwanga kandi huma kutwasezeranye se ibyo nagusezeranyije se nzabyibagirwa uzabona ngarutse rwose sindi umugore wawe se abana ntambuzi kwarasezeranye umugore nigeze mbona umeze nkawe ese wari ufite n'abandi utameze nkawe ejo bugeze ese wari ufite n'abandi batameze nkawe oya wagize ikoro kugereranya se oya nabiba ubwo niba bose bari intwari nkawe ngize ubwoba oya ntukagire ubwoba ugashyira iryo ku meza ubu ndetse hariho marika umuntu rwose papa azagukunda ndabizi ndabyizeye kandi kuba nkunda kandi nanjye rwose ntabwo yakwifuza icyambabaza ariko ana ugihora ubizirikana nzabizirikana ntabwo nzabyibagirwa na busa kuri agiye kumenyekana eto ariko nacyo ariyo ejo azaza yarakaye akana yanyizeraga gusa nanjye ariko zagakunda iyo kataba agakobwa kanoni umugome najere nishiga kani mwere racho rugamba kurangi yas ee nijewe nyingulis wakuichi mwuris egumano nyingulira da ana naogo ni wali wana chini ego yego mana yanjye sugura suti ndasagura mareka urasuti yo data we ndasagura we imisatsi amazo nibishirira yo mana yanjye we ugumeze ute se wajya ubigende gute ayi we data iba uruzi ibintu papa yambwiye ayi we data yakubwiye ngo iki kuki utari wambwiye kutuzi mareka ndabazi nyine ayi data uratuzi nyine wowe naso ayi we data we so anone ayi we da ayi we ndabazi kuki utambwiye ko kuri umugome ahubwo uri umugome we tuzizanze kugura mwiziki
Mbese iyo mpamvu isagaruka. Niyo mpamvu mitsangaruka. Nga mbwira rero ibyo so yakubwiye. Oya ruko simbyeme ntarakubeshyera. Barakubeshyera rwose. None se neza yuko wandongoye kubera ko wankundaga nange ngukunda. Narakurongoye nyine. Rewe nta bindi nshaka kumva. Narakurongoye nyine. Nga ntishaka rero we kwiriza umbwire. Ayiwe amwira se papa kimpobera yeah. Isambwira ngo arabona narahindutse ngo narabyibushye ngo kandi ntagifite ubwigunge nk'ubwa mbere arese rarongwe no mugabo ukize ayitata naringiye no guhita ahubwo mubwira impamvu ayirese ayiwe uya tugeze mu rugo mpita mubwira nyine amubwiye ngiki Nabwo ko nabonye umusore w'inshuti yanjye ariko ubwo umeze ute umusore mwiza witonda ukize wiyubaha dukundana cyane kandi nawe cyakase none dore ukuntu umeze komeza ko nawe nta kizamubuza kumukunda kandi ko nari nzi ko rwose nawe azagukunda komeza bwira nuko mubwira iwanyu kuvuye kwiga mu Bubiligi arasuruba umeshi ubu nta kazi ufite ushaka gusubira yo hubwo ako kompeta amafaranga kajyana ko mwaka kajyana nyi mwatuye Kigali kera mbere yo kugenda ahubwo ko raguze n'inzu oya yahise ashiguka Anaga umbwiye ko naguze n'inzu ati uwo musore se yakubwiye yuko hari uwo kwande ana ubwo abaye nk'intare kuko ndamubwira aracyara umugome nabwira ayizinga umunya andeba nabi nago yahindutse umuhungu ati yitwa Mariko eh ndishima cyane ngira ngo ndwara gushimye ni na uramuzi papa asubiza nabi cyane ngo ndambuze nyine nago yashima ndamuzi kandi ugomba kumureka ngo sinshaka none nago yashima nuko mubaza impamvu sinakubwira sinakubwira ibyo yanshubije Mariko ubu koko mbikubwira kuko ibintu yambwiye ko se byaba ari byo we mbwira imana yanjye we misha se birakumarira iki we mbwira yambwiye ngo ntunkunda ngo kubera iki ngo nta kuntu ushobora kunkunda ufite undi mugambi watumye watumye ngendaho ngo n'undi mugambi ufite ngo ngabeza ate ngo nzangi uzangirira nabi ngo uzambuza amahoro ndetse ngo uzanyica ni ntibishoboka ndamwica nyise ndarakara nanjye mubwira ko atagomba kugukekera ubusa mubwira ngo genda ibintu nk'ibyo mubwira ngo genda nibwo atangiye nyine kuntekerereza ku bintu bimeze yabikubwiye yabimbwiye ibyo yadukoreye yindese yagere soni nke yabikubwiye ngaho komeza umbwire komeza ko tabwira se tambwiye ngo yabenze nyoko naneza akaba ari ibyo muburanya ngakimara kubenga mama babenze nyoko ntiyabimubwira ngo maze ku munsi w'ubukwe ngo mutegereza ku kiriziya ku muryango ngo ni kanzu ya nagatimba atari umugome ngo kuko ngo yari yamubonanye ngo n'undi musore ngo wakoraga mu ruganda rwa papa nyine nge rero sinakubenze twarasezeranye ako ngo yaramukundaga ngo yaramukundaga cyane rwose yabitewe no gufuha ngo mama wawe nyine ngo yamutegereje amasaha menshi bigeze aho aritahira kubera ikimwari cyo gihe ngo ntiyongeye no gusubira hanze ngo kugera ugasanze wa mukozi wa papa barabana hanyuma ntiyakubwiye ngo nibwo iso yirukanye papa ku kazi ntabyo yabimbwiye ngo ndetse naho bagiye bibonera akazi yagenda abirukanisha ntabyo yabimbwiye ariko mana yanjye ariko tukagumya kubaho ubuzima bubi kugeza tugiye kwibera mu giturage dungasa sibyo nyuma y'imyaka icumi
ibyo bibaye nibwo ngo papa yarongoye mfite imyaka ine rero mama yitaba imana papa nyine yanyise ngo Anne Marie kubera mama wawe akubwira nyumva ndava nyine nuko mama bimenye rero akaryanga cyane ngo bajye bampamagara Anna nuko papa yambwiye ko utankunda rwose ahubwo urimo ushaka guhora no kwihimura kuri iwacu kubera ibyo yabakoreye arangije narangije amasubije ikisi narakaye cyane ubwo ngubwo nyine kubona akora ibintu nka biriya mpita kandi mubwira ko ibyo ari we n'iwanyu bireba twebwe turi abana ko dukundana rwose ntacyo biturebaho kudashobora kungirira nabi maze nibwo nahise mubwira ko tubana nashobora kukureka kandi ko twasezeranye no muri komine mubwo nahise nisohokera ndigendera maze ngeze kuri tagisi numva umushoferi we aje yiruka ngo ningaruke papa yikubise hasi yegera muri tagisi ndamwihorera none dore naje nuko nabigusezeranije nyine abana eso nakubeshya nibyo oya arabeshya nawe urabeshya ntabwo tubeshya ubu se ni ukuvuga ko uzanyica uzanyica koko ibyo byo ntabwo nabikora se nagera wagome nk'ubwaso eso ni umugome ntabwo nanganya n'ubugome icyo nagira ngo nkubwire nuko nari mfite umugambi wo kukurongora kuva kera nzakira minezagara burekeye abo bana urangwa n'izindi zose zirahagije noneho kuva namenya ibyo so yakoreye iwacu nahise mfata umugambi wo kukurongora wowe kugira ngo wihimure bwo nasabye imana ngizamfashe we yibeshyera ntabwo imana ikora imigambi mibi nayisabaga ngo izamfashe ku buryo nazakwiringaniza naso we unavuye mu bigi ari uzanye kuri njye rero kurongora no kwimura kuri so aho ko ari umugome uzagusubirayo umubwire ko ari umugome ubwo se ntagukunda nakoze uko nshoboye nyine urankunda kandi nawe ntiwangoye abonye ngora se ayiwe icyo kimbabaje icyo ntabwo nari nzi umugambi wawe icyo ntateganyije yewe ni kimwe gusa nuko so azabinjije kugira ubwo abwira umwana we umukunda kandi ariko reka izo nzoga umwizera ngira nkakiriye nose wagira ngo abimpishe ntabwo yabikubwiye sawa nawe noneho urugamba rujyemo uko buriya hagati yanjye na so ubu agiye kuba urugamba si byose hariya ngo so yikubise hasi niyumve kwiyahura biragora hanyuma se ko wambwiraga ko nkunda ko kwambeshyera gike yego uri mwiza mwiza rwose ariko ibyo kugukunda bigeze mbyibazaho cyane yewe data we se kuri umugome mubi ese so urugero rw'urukundo yatanze ni uruhe ukwica abantu bahagaze ngewe gusa umugabe wari umwe ariko mari kuratinyuka koko koko ukambwira utyo niba utaranyiniye warasibye warakoze ibyo nyine uri umugome pe byarahise nuko warakoze nifuzaga ko unkunda none narabibonye ndabigushimiye sawa ari umwana mwiza sawa rwose byihorere sawa koko hari icyo nashakaga ubundi
Na mugare wankunze nkawe. Numvise rekeraho. Ibyo birahagije urako. Gusa ndakwibutsa ko uri umugore wanje twasezeranye. Ndabizi rwose. Twasezeranye. Narakuroga. Ndabizi. Cyakoze uzagera aho ubone uko wibeshya. Ni nibeshya. Kumara ntaho nzacya. Urumva? Reka ahubwo ngende njye kwiryamira. Afi njye kwiryamira nako nakundi nazo. Genda, genda uruhuke. Nari narateseye ubuzima ndabumenyereye icyakora nanjye ntacyo nzabwira papa atazanseka ukuntu namusuzuguye ngasanga mariko yarambujije cyangwa ngo ni uko njye nta kibi namugirira ariko azagera abahinduke buriya si ubundi iriya modoka si yacu reka ndebe neza ndabona ariyo kundi bari mu mugore se kandi no mugore ni mariko no mugore vrema urasa umugore koko kanitegereza to avuye mkezwe yesu wanje uzi ko yari afite mu mugore koko muri ya modoka amuvanye buriya ariko mana noneho mariko arananiye pe ndase nutswe noneho burundu reka nisubirira mu nzu sinshaka no kubibona sinshaka no kubibona yewe mariko arananiye pe ndamuze no twepe ndamuhaze narihanganye bihagije sinjye kugumya kumwihambiraho mfite amafaranga cyemeza ubu ngifatiya mfite amafaranga data yashyiye kuri konti azantunga igihe kirekire ana ntugire ikibazo rwose iyo nkumitwari kumwe n'inkumi byerukana kera cyane ntacyo mfite kuvuga nawe yansabye rifite impitanye mu rwose ntugire ikibazo mfite kandi nawe nta kibazo mfitanye nawe yigeze kubenshi cyangira mu kobo rwose ndabizi ni rifite namuhaye gusa nubu ngubu nakomeza bityo oya nakomeza bityo nubundi koko ariko mari ndakumva uzicuza igihe cyaragutakaranye ndakubwira ko ari rifuti yasabiye mu muhanda gusa ntabwo nari kwanga kumuha rifuti kandi twaherukana gakera cyane nihanganye bihagije n'ibitari na biriya narabibonye kandi nari narabyemeye uretse ko wenda nabyo byari kuri gahunda zawe byose mbese iki si icyemezo cyawe wese wafashe cyo kunyumvisha wese nari mfite gahunda yo guhura n'uriya ko mu muhanda rwose ntugire ikibazo wambwiye se ko byose ari mu mishinga wari warateguye kuva kera warakoze kuva ukiri muto cya kizere wasabaga ntacyo mvugana nawe nakubwiye ko uzicuza reka ngende uzicuza ana ugiye hana uzicuza kandi ntacyo nzaba karabaye none zamuturuka hera niba yarazi ukuntu nanjye kumubabaza biba bindemereye ariko se gatanu ntabibwira se ndabishywa n'iki ntabwo yamutinyuka azi ko yamuseka ariko se wongeye ngo mbyane babareze umugore uru rugamba ndaruretse ana ntagiye kuzatarakaye nanjye nuko ubu aracyarakaye kuva mu gitondo yewe ndisubiraho mwiteho musabe imbabazi ndabizi kandi ko azambabarira kasi ndeba no mu gikoni ntawe urimo rwose ari hehe ana iki gicuku yaba yagera turi ntawe uri hanze mu gikoni ntawe wenda yafite impamvu yazindutse ariko nanjye reka ngire ngende njye muri dushe ubwo turabona na saa sita buriya
ibaruwa ni yande kansomende ni yanji yu mkono no wana njasize yandi shire kafungure ndesha naragukunze bihagije warabyirengagije cyamanye karabaye cyangwa inzika wari ufite zaraguhumije he singishoboye kwihangana binshobokeye no kwibagirwa nkwemereye kuzabyara nkanarera umwana wawe ese burya yari yaranatwite yo wowe uzanyibukire kugahinda nsize inyuma yanjye we hano we mbabarira rwose ewe ko ana ana nizere kutagiye ntabwo wabikora rwose nibishoboka nibishoboka ntabwo wabikora ana kuse nzamukura hewe yaranatwite yo ntiyigeze abona nuko abimbwira kubera ukuntu namubabazaga ubuse ko ndamenya mushakira he mana yagasani wamfashije nkamubona ngomba kumubona byanze bikunze rwose nkamusaba imbabazi ese ubone namubabarizaga iki ubuse ari iwabo ubuse ndahatunguka nte abiyakare n'ukuntu nanze ko angira inama ubuse wenda muhera he kengende kwa habiyakare wenda we inshuti yanjye barapfa kungira inama watuhorera ubu ngubu barabyinira ku rukoma ngiye kumushaka gusa yaba namubonaga gusa kuko sinakwihanganira kubaho ntabonana uwo mwana wanjye koko ntazamenya se kazaba ari agahungu kazaba ari agakobwa ubona ntabwo kazamenya na rimwe ngiye kureba Habiyakare wenda waracyari mu rugo Ninge muhamagara eh ni wowe win uraho muraho niko witwa nde ngewe eh nitwa Karori uriya ni nyoko buja se uriya ni mabusha uriya mudamu ni umubosi afite amafaranga menshi cyane eh arakora se mba nawe ndabizi se amaranye igihe kingana iki ni umwaka umwaka wose rwose urashize afite umugabo se oya simbizi nako niba mufite niba yarapfuye ntabwo mbizi cyakora mbona afite igifoto kinini mu cyumba kiriho umugabo yari umugabo we ubona nta kintu abaye si buriya mudamu uretse ko kera yigeze kurwara yararwaye cyane yikubise hasi aravuga ngo yakuyemo inda sinzi niba rero yari afite umugabo sinamenye ariko reka ngende kandi baragiye kumpamagara yosha reka mubwire enda amafaranga igihumbi ngo ijana igihumbi igihumbi ugure fanta urumva murakoze cyane ariko reka ngende oya buri se tukumpamagara wakwihanganye wikwihangane ese nyukuje yitwa nde uriya
Jimita madamu madamu ariko abana bo mu mugi namwe muzakomeza muri ndagire hitwa madamu hitwa ariko harabaza bamwita dativa abandi bamwita nyiraneza ubwo mbese ngo ni dativa nyiraneza hari umva no urabifatanyije nyiraneza uzimikindi biko yitwa ingera ariko ngiye muhamagara madamu tujyane mu rugo musuhuze ni mubyara wanje sinamenye uko rwahi yanyirukana kandi oya memba neza rwose sinakubwiye mubyara wanje yitwa dativa nyiraneza ambwira ngo ambwira ngo mfunguruge reka tujyane reka tujyane reka tujyane oya oya umva araguhamagara ni ko karo karori nsurikire ye karambe warebyo ngo ukomanga wo ninde ni umugabo ntumvara ninde wangu ni umugabo ngo muraziranye aha nambwe ngo ni mubyara wanyura kana mubyara wanyu ndiri mubwire ko nawe ndi muntu wahana wabonye mwinjira nakubwiye ngo iki ngo yabonye mwinjira rwose ntago yamase kintu mubwire ko nahari sohoka ze nikigende reka ngende ariko sinzi ko nkunda rwose kandi kigiye gikora kubyo nakibwiye ko cokoze ibyo bicucuze sinakibwiye ko nta muntu uzageza ubusuke bivuze ibyo jusi byana reka ngire batarahengera rwose kishuka ana uraho uraho ndaho nyine urashaka icyano kudashaka no kumfuhuza ugiye guhita uhuruza mucuti wawe rero ngo ndi hano baba dusohoke va hano imana irafashije ndakubona hano narabazinutswe wowe na mugenzi wawe genda umwaka wose tugushaka sha munsha kiri kizari ibyanyu najyanye yegana najyanye iki cyanyu oh ko kumari kwa mu bira hava hano oh mariko va hano ariko naramwe bajyo ariko ni uko simeze niko mariko yagushatse nashakira iki ariko ni wowe uzinwa ntacyo abaye babaye niba ari cyane wararikoze ariko mbabarira ariko ngo ntacyo abaye umbabare gusa ntugire icyo umubwira ntumubwira ahantu ndi ndabikusabye ariko byihurire nicyo nkubwiye gusa ariko arababaye ntabwo amworoheye yamugizate byihurire di yamugizate byeho ari wowe nanjye sinshobora kukurekura udakije mariko amagurwa rimwe amagorwa hari mu magorwa yaheze ariko sa ari mu magorwa ubure niki gitebe nicyari umugabo wawe ntigeze ahwema kugukunda nibo wawe urutabizi yarakoze urukundo rwe nararubonye ariko yewe hari ku muri abagome ariko koko abagome gute se kandi cyakora kuzi gukunda uko azi gukunda ni nakwazi kwangana aho ndabimushimiye ntiyabikubwiye se uko byagenze byose n'imigambi ye kwahejoboye byose yarabinsobanurira nuko rero mva imbere icyambabaje yaje kugushakashaka nashaka aho ariko nashakira agera n'iwanje yambaye ibipinjama yaramase ko na yarageze n'imbere ya atinyutse ajya n'imbere ya papa hari uno muntu ariko nawe ubanza rwose kubera urukundo agukunda yari no kumutema n'ubundi rero ntariho abaye se mu kwezi twamaze tugushakisha yari asigaranye nk'ibiro bibiri samufungisha yaramufungishije se byihoreye ngo iki ariko barafunze ntibishoboka ariko ngo yarakwicishije ntibishoboka papa yaramufungishije ndeka sha bamutwariye mu maso yanjye ameze nabi ameze nabi sindabasha kubona so ngo agira ate se ngo papa agira ate kwatanze amafaranga se menshi ngo bamufunge kugira ngo wende ngebe ukuntu nawe yadutabara ariko ubwo kubonye nta kibazo ariko nawe wakoze ikosa rikomeye nirihese kuzimira ntuboneke ariko uzi ibintu yari yankoreye none se bari kuzwa n'iki cyakora ntabwo nigeze nifuza ko bamufunga rwose oya bari kuzwa n'iki kuvuga yuko yakwishe ubu cyakora ndagusaba ikintu kimwe gusa yakwiyereka ubutegetsi babone ko kiriho nibura byibuze bamufungure bari bamufungiye ko ngo yanyishe ntushaka wigarukire hano haguruka tugende rwose reka tujyane ngombe mbone mariko we kandi akiri muzima mariko nakubona azishima kumba barira byo rwose ntibishoboka wenda zirorera ariko rwose mutabare rwose iwe ubu se mwakundana ku Rwanda nakoze icyaguwe nakoze icyaha kibi wabyihanganiye nawe akubonye akwishima karoti karoti ariyera mubwire aza asigare ku rugo karoti ndaza ntinze Thank you.
umuzamu nzamwirukana. Namubwiye ngo iki koko? Ninde ukomanga? Nabashitsi. Nimwinje nyafunze. Ya ya ya. Birashoboka se? Ibiki se bidashoboka? Mwana wa. Ni wowe. Hana. Uriho? Ntacyo mbwira. Ye? Nacyari wose ariko. Kutansuza se mwana wanje ndangwino rwose. Niko. Enda rwose ndangwino umpobere rwose. Ubanze ufunguze mariko nta kindi. Ye? Ntabwo ngusuhuza rwose. Nibikira? Ntabwo ndiho ndiho nose wagize ngo narapfuye. Icyakora. Ubwo jate. Ikintu kimwe kingenza hano. Niki? Ugende uvugisha ukuri. Uvuge ko wamubeshye. Uvuge ko wabeshye mariko. Kandi rusaha cyangwa uzabe wamuvanye mu bamugejeje hano. Ngo nuko nje kwivuguruza. Wivuguruza ufunguze mariko. Yee. Kwica umuntu bene kare yakageni. Aha. Wagize ibyo wakoreye iwabo. None nawe ugiye kugumugusha. Ni ko mwana wa. Mana yanjye. Namaje namaze ntasinzira. Ubuzwa ni. Nje kwivuguruza koko. Waburaga gutekereza byihorere. Umufunguze niko nkubwiye. Cyangwa ucukwawe nanjye ncukwanje. Dore. Ariko se kuzanya uburakari. Ndakugira inama yo kufunguza mariko. Kandi ukamusaba imbabazi. Kamusaba imbabazi? Nukadusaba imbabazi sinzakuba. Nanjye ntago nzakubabarira. Yee. Ndetse ndagiye. Oya ndagaruka ndagaruka. Ndagaruka ukagira imana. Ndagaruka ntabwo ibintu igitangaza. Niko. Niko yewe hano. Urumva icyo wakwifuza ntakora niki. Nkisha maki. Yee. Ngize imana urazutse. Uze kwese kandi ni bicyo. Muraho. Nenza nyuri ya mukobwa wawe ninjye wamubonye. Nari kumwe na Mariko bamutwara twarimo gushakisha na. Nkumushakisha? Ariko nitangaza. Hanyuma umuyise na mugutumye. Ngaye bajya kwigira abanyu ni nyinshi. Ariko rero yatumye nyina amemenye n'abari. Narakumvise. Ese ubonye ngo batandukanyijwe niki? Ibyo nibo bireba. Cyakoze nakugira inama yo gukora ibyo umukobwa wakubwiye. Namufunguze rwose. Ukazabumenye. Namufunguze. Yego, ibyo nabyumvise, ibyo ndabizi. Umwana wanjye ndamuzi ntajya ava kwizima. Muri ibyo ashatse bigombe bigerweho. Ngaho ucisha make amahoro, uruhare rwose. Ndamufunguza humu. Funguze rero. Ndamufunguza rwose. Ngize Imana ndakubonye wowe wabaye muzuka, nawe ukumva rero. Abamugize neza rwose. Nuko. Ana uraho yo Mari ama cruise yo imese myinshi uraho cyane Mari use ndaro simukunza ni ese nanyi numva ndimo kora tahari urakoze cyane Ana ni wowe yo Mari uraho cyane yo yanga numbabarire rwose oya ahubwo ari wumbabarira Ana ni wowe nuko wabaye ni gutya nabaye ntambabaze nkwiriye oya ukwiye imbabazi ahubwo njye ntambabaze nkwiriye Ana ndabona warananutse warananutse nanjye yamisatsi se wayishyize hehe narayogosha kugira ngo utamenye niho wari kumenya se nkwiye hehe ega nabaye mu buzima burebure nzakubwira nitonze Mariko ukomeze muganire urakoze cyane kabisa ubwo ndagaruka nimugoroba tuganire Ana umwana sarihe ko nawe numva se ntiwabimenye ndayavuyemo kera ibyo byose ni ikosa ryanjye yega nta mahano tutakoze nta kintu kitari kutubaho abantu bari bamurika inyuma ndirukanka nikubita hasi banjyana kwa muganga ihita imvamo nari narataye umutwe ga nari ngiye gusara neza neza nibaza icyo nsigariye ku isi rwose ibyo byose ni njye naraguhemukiye rwose kuba waragiye n'amakosa yanjye nawe nanjye sinishoboye sinashoboye ntabwo nari kubasha kubaka urugo mfite indi migambi inyuma Mariko n'inzozi ndarota ndakunda ukuntu uvuga izina ryanjye rwose nta wundi urampamagara nkawe mfite papa aho iyo ntugire ikibazo ni ikibazo cyacu nawe njye cyakemutse cyakemutse se neza neza Imana ishimwe wowe twiyunze ndetse ubu rwose ndumva hasigaye ari ukuzamujyana iwacu kugira ngo yiyunge n'ababyeyi kandi twumvikanye ko tuzajyana ejo wumva Imana ibyo ikora ubu se urumva bitaba biteye agahinda njye nawe dukundana n'ababyeyi bacu bareba nahingwe ntabwo byaba ari byo rwose twese twarakosheje ariko ndumva n'Imana yatubabariye hose ubu yarangije kutubabarira Imana guhanaguza inzigo yose yari hagati y'imiryango yacu
tukaba tubaye gahunda imiryango reka ntegure amezi abanza ugira icyo ufata uramira umutima kugira ngo hari ndabibasha uragerageza ariko nahabwiye akariyeri yavuze ko agaruka none twamutegereza oya ahubwo uhamagane ni ukumutegereza ahubwo niyo ngombwa ndajya kumuzana kuko uno munsi nateguye nayo kumushimira by'umwihariko ahubwo ndamuhana inka nawe yarakoze rwose ya ni umuntu muzima rwose uyu munsi ntuzibagirana twasubiye mu buzima bushya mwijeje kuba umugore ukwizihiye nanjye nkwijeje kuba umugabo rwose w'indahemuka muri uyu mukino mwumvisemo Mukesha abatwaye Dismas wakinaga Ukize Antoni Mukandengo Athanasia wari umwari Ana Maria Mutsindashyaka Boniface yakinaga Kamari Mariko Mukesha Imana Jeannette yari Kampire Maria Rose Sagahutu Amabirisi yakinaga Twagirimana Mbonye Mugenzi Petro Celestini yari habi ya mbere.